nitwa Norbert Regiro abenshi banzi nka Digi Digi iteka nezezwa no kubona abantu bashimishwa no kureba ibyo nakinye ariko ibanga ni rimwe iryo banga ntarindi ni zacutv.com ese wari uzi ko ushobora kureba filime nziza kandi z'intoranwa nta mafaranga utanze nta kindi usabwa ni ukwiyandikisha kuri www.zacutv.com cyangwa ukadownloadinga application ya Zacu TV muri telefone yawe. Downloadinga application ya Zacu TV nonaha maze ubashe kwirebera filime nziza na katuni zibereye abana. Zacu TV. Kuzinga umunya kwawe rwose n'umusatsi wawe ntago bijyanye. Shaka kimuzingura kuko uzinze ibintu byinshi. None uzinze n'umuntu. Njyewe sinshobora kujya kuryamana na Esther. Kuko mfite ubwoba ko nijoro nshobora kuryama ngasinzira akanyogosha umusatsi akawushyira uriya mupfumu yamara kuwumushyira bakandoga. Ariko abagabo baragwira. Kundeba gutya. Muto, uratwite. Nasuzu umwana wanje namakosa nakubwiye ariko ko umwana sinziriye ikindi kandi ururi mbere yo kuza hano uje ubanze telefone umbaze ngo umwana arasinziriye arahare mba nuko nkusubize nkubwira ni ngwe no murewe arasinziriye cyangwa arahare hari ikindi uri na kontrola y'ibintu byose ni terebye ese bundi umugabo musigaye mubana ninde Ehehe, ruri mbanze nkwiyame. Uranyumva neza? Ani isoni, kucyubaza bitakureba. Ahubwo uzongera no kugaruka hano. Nubwo itangiye mpamagara washinzwe umutekano. Nkababwira nti natewe ni mu ntabare. Hakubunde nuwababwira nona ubusu niki kijya mbere? Imisumari yuzuye imifuka, amaturunovisi, ubuse ni ikibagenza n'amahoro. Muragenzwa n'amahoro iwanje. Akusenyirama wajyucisha make koko ku mwana ruwanje nawe ko tumukunda twembi ko mbizi neza kuba numvise ko washatse undi mugabo nkaba mpangakishijwe n'umwana wanje icyo ni ikibazo koko ngo hangayikishijwe nawe none sharuri ugira isoni nkeya pe n'ukuri umuntu wararwose bakora ibintu bimeze neza restaurant ziruzuye nta kibazo None ngo umwana araguhangayikishije. Ubu wari wibwiriza n'umunsi numwe ngo ufate amafaranga umugurire n'agakweto. Cyangwa se akenda ko kadahenzera ngo uzanire umwana. None ngo umwana nta n'isoni. Wowe rwose ufite n'uburenganzira bubaza umwana wawe. Hanyuma se uyu waragenzwa ni. Ariko ngiye cyengenza kiba kizwe patron de gatota. Urakizi ne uragira ngo nyivuge mu izina rurinda yumva se. Nibyo ushaka? He? Sebri ko ndakuzi ubu wongeye kugirana ibibazo na Esperance. Ndabeshya ariko rero reka nkubwire nkurire n'agahukunye unyumve neza. Guhera uyu munsi ndakwiyamye. Ndakwiyamye kuva uyu munsi kugeza ikindi gihe usongera kumbona. Reka sebri ko ubu nabonye umugabo mwiza rwose unyitaho ariko si byo bagurabizana njye kiba kingenza n'ukuzana gacupa tukagasangira. Kandi nawe urabizi kuri kibungo cyabyera uryoshye inzoga. Hari ikindi gihe panga nawe? Hari ikindi ra? Sebri ko rega njye nawe turaziranye neza. Ubu rero urashatse kwishushanya kubera yuko rurinda hari. Uranyumva njye nta n'ikintu rega mbwiye. Si wowe si rurinda. Mwese muri mu gatebo kamwe. Ubonde rega tutagiye kure. Nawe agabo babarimo pe. Nyirama n'ukuvuze. Ntushatse kunyivumburaho gutyo. None no sebri koko ntago nzi. Ubu nice ndanahameze. Muzankura ruko muntu. Ubwo muzaneme mujye kuncana no ndebe uzamaguru ikifuzo cyanjye niba utagiye agaciro. Ndebe uzankura. Hari kubanza ubwo bakunumye. Umva mubwire nshuti yanjye. Ngahicara rwose wongera utuze wegame nushaka unagoneho gatoya. Noneho mutsinzi nagera hano ufite uburyo uri bumwisobanure. Ntabwo se umutsinzi ubundi ni mu. Erega ngo yabanye za maje ya hano ye. Mutsinzi cyaje ni mwasha bashatse kumfatira na ndumwe noneho turi babiri none ahubwo mubwira kiri byago aza tube karam uko ni kagabo kagabo ego ko mana niko dore ngo nago gahaguruka hano
gafusinzi bikagenza gafite n'amaturu novisi nibiki ongera suvuga kucecetse ariko ngira ngo noneho wambuye ntabwo ndumwe noneho ndi kumwe n'undi mugabo niba ushaka amahoro rero tuze okay muri kumwe turi kumwe nyine ikanze nkwereke n'ubundi mabona Seburi ko twagiye akose kigeje tumwe reka nkubwize ukuri ukunda abagabo ndabisa nyirabana ukunda abagabo kiruri ya mugabo wawe ntanyiye oya guma hamwe mubwira ntanyiye nze mutsi nibari mutsindi nibari niba ushaka amahoro oya utobora mara n'ubugabo buragenderamo ngenda gufomboza uwo mudigi ndagufomboza uwo mudigi kandi n'ubugabo buraburira ambaza amubwira ati ngwe numfashe nurangiza umusije mu ngamba koko we kwerwa nge wenda ndayitabeza nkarwana ntubona bikomeye uhita wiruka niko nsebure ko buriya koko wowe ari wowe koko ubundi wavugaga umugabo nge nkagira ngo twatugabo to muri gatoto tumwe twirirwa duhinga nyine twa fake fake kumbi n'urugabo rungana kuriya koko urugabo rungana kuriya sasina rimfite toronovise Tronovisi. Yewe, Tronovisi subwo kuje wiruka. Umva nkubwire ngewe buranza amabanga yo kurwana. Nubo numugaba gusumba resha kuriye. Ukabona kurusha ubunini. Nushaka kujya uhite ukura mwaka yukarenge. Kukara gukubita kagukubita akagukubita nta mbese no kuvuga ngo agukubitira bure. Ntacyo ukoze. Na Tronovisi. Tronovisi ne agukubita naho gukaruraho. Korembwa. None se iyo ntago nari bumufata inyuma ukaje uhera imbere ugakubitamo ibigume mu mudege ugakubitamo amavi. Arewe. Sabe ko ibyo bintu uri kwivugishwa ntabyo ziba bibonye muri filime. Eh. Ayo ayo muri filime. Aho wose bwo ntibakuzitabira. Ego chivo, aro, amoro. Ah, kubura na se wa muntu we. Yewe, ego chivo. Yewe, iminsi irateka inzovu mu rwabya. Ahaha, nagira ikintu mbona nkakwima koko muvandi. Eh, hoya, ndi hano hafi. Ndi hano hafi iwanyu, uri kuri restaurant se?
Yewe we kibo umva. Reka manyura nkurebe nagushakaga rwose. Reka nzi. Ntacyo reka na wowe nagushakaga. Nadi. Kumbe usa nk'umuntu wagize irungu cyane. Nagari cyane boss. Nibyo. Okay. Ariko ntuzajya ugira irungu. Nta kibazo wajya ugenda ugatembera ukareba inshuti zawe. Ariko cyane cyane ntuzaba wasoje akazi. Yego se. Urakoze cyane boss. Okay. Nadi, ndakeka uzajya ukenera n'agatike ko uzajya uyifashisha. Merci beaucoup. Ok. Umva Nadi, wankoreye ka juice. Nta kibazo boss. Alo. Hey, muraho neza kare. Amakuru y'imizi. Hey, natwe turaho turashima Imana. Eh, mutoni se? Eh, turi kumwe reka muguye. Akira ngo yakubuze kuri telefone yawe. Muto, ubwo kuki ushaka kunteza urubwa koko? Ubwo iyo umwitaba ukumva icyo akubwira. Alo? Ndakumva neza kare. Yego rwose ndabyumva reka nawe abanze atuze. Ndamubwira reka abanze nawe atuze. Papa we nawe hari aho yaranyarukiye. Naza ndamubwira. Ndamubwira rwose kumusuhuza. Urakoze cyane. Umunsi mwiza. Yego rwose bye. Ubwo ntabwo ugombaga kumwita ukumva icyo akubwira. Arambaza iki? Ibintu nahisemo ngewe ndashaka gucuruza butike nkiteza imbere rwose ibya karimo nkabyiyibageza.